Hari ikibazo mpora nibaza: kuki abantu benshi bakunda gucira urubanza abandi batazi uburemere bw'ubuzima bwabo, batazi uburemere bw'ibibazo bafite, batazi uburemere bw'ibyo banyuzemo? Se nka buriya Imana igiye iducira urubanza uko turucira abandi, buriya hari uwarokoka? Ko twihutira gutunga urutoki undi, iyaba ariko twihutiraga kureba ibitagenda neza mu buzima bwacu, isi yaba nziza. Ntabwo ngiye njya mbyumva ukuntu abantu twishimira ububabare bw'abandi, twishimira ubuzima bubi abandi babayeho, twishimira ibyago abandi bagize. Njya mbibona kenshi nko mu kazi, ukabona umuntu yishimiye ko undi bamwirukanye. Se buriya muri wowe, iyo utekereje nkaho wishyize mu mwanya w'uwo bibayeho, bikubayeho, wakwishimira kubona abandi bakwishima hejuru? Iyo dufata ubuzima bw'abandi tukabwishimira kubuvuga, tuvuga uko babubayemo kandi tutazi uburemere bw'ibyo barimo, buriya tuba twumva ko twebwe wabidukorera byatumerera gute? Rema, njye birambabaza iyo mbibona, kandi mbikunda kubibona muri sosiyete, yaba iya hano turimo muri Canada, muri sosiyete nyarwanda. Ni umuco wabaye karande wo kureba kundi ariho ukishimira kumubona ko atariho neza, cyangwa se utifuza kumubona yajya imbere kuruta aho uri. Imana burya rero ifite uko yaturemye, kandi ubuhanga bwayo buratangaje. Ubuhanga bwayo buratangaje kabisa, kuba yararetse ntiturebe ibiri mu mitima y'abatwegereye, yararetse ntiturebe ibyo undi muntu agutekerezaho. Buriya bigira icyo bikiza cyinshi, ariko kandi bikagira n'icyo bitwigisha, kuko byanze bikunze akebo ugereyemo mugenzi wawe niko nako Imana ikugeneramo. Niko Imana ikugeneramo. Iyo ugize neza wisanga imbere, wagira nabi nabwo ukayisanga imbere. Twakagombye kwitekerezaho, tukareba uburyo tubanirana n'abandi, tukareba uburyo dutekereza abandi, uko tubabona, uko urubanza ucira undi hari undi nawe urugucira. Kandi kuba Imana itagucira urubanza nk'uko urucira undi si uko itabona ibyo. Byakabaye byiza tugariye ubumuntu mu bantu, tukabanira abantu uko twifuza ko batubanira, tugakomeza kubaka isi iri nziza. Nawe mbwira uko ubyumva iyo ubona umuntu ari kugucira urubanza, cyangwa se ukabona undi ari kurucira ubundi, kandi mu by'ukuri batazi ubuzima bwabo. Niyo bawumenya kandi ntabwo baba bazi uburemere bw'ibyo baciyemo, ko byari bibaremereye. Ni gute wowe ubibona iyo ubona undi acira urubanza mugenzi we?